Ndagusuje kandi ngo ikaze mukunzi ibiganiro bya Theben TV, amahoro y'Imana bane nawe mu byurimo mu byukora byose nibyo tukwifurije. Igitaramo The New Year Groove cyashyushye mu mujyi wa Kigali, hashyushye ibintu nibicika. Igitaramo The New Year Groove giteganyijwe guhuriza hamwe bakizigenza mu ruhando rwa muzika nyarwanda aribo The Ben ariwe nyiracyo ndetse na Iwacu Blues. Ibintu byongeye kuba barabara mu mujyi wa Kigali. Mbanze ngubwire yuko habaye icyo bita icyambukane cya Israel Mbonyi muri BK Arena ku itariki ya 25 ku munsi wo kwiziza Noheli. Mbonyi yarahapfutse ndetse abantu baragira bati ese The Ben nawe azahapfuka ku mugenzi we Mbonyi abanje kuhapfuka aririmba gospel. Ese Mbonyi wazahapfuka? Ni ikintu kitezwe kurebaho kabisa, niba aba babiri barushwa umufana n'umuhanzi umwe bita Mbonyi Israel wagize igitaramo cyiza of course kabisa, Imana yari yabishyizemo umugisha. Hari ikindi kandi cyitwa Beach Festival nacyo cyaberaga aho bita ku Gisenyi, nacyo nabonye rwose aba DJs beza cyane barimo DJ Pendo n'abandi baragishyuhije ku buryo bwiza cyane. Reka nabyo tubya appreciating, byari ibintu byiza ku bantu batuye mu ntara y'Iburengerazuba especially mu karere ka Rubavu n'ubundi hari hatuwe habera ibitaramo n'ibintu bizwi cyane. Hari igitaramo rero cyitwa The New Year Groove, twabonye haba press conference. Ubundi akenshi tuzi yuko abahanzi bazaririmba muri icyo gitaramo bose baba bahari. Batweretse Bruce Melody ndetse na The Ben. Ese nibo bahanzi gusa bazaririmba muri The New Year Groove cyangwa se hari n'abandi bahanzi? Muri bana zisohoka zakozwe z'iki gitaramo, ngira ngo abagenda mu mijyi itandukanye mwagiye muzibona, yaba ari mu mujyi ndetse naho bita za Nyabugogo, ahantu henshi cyane bana y'iki gitaramo irahamanitse. Ariko hagaragaraho abahanzi babiri gusa, The Ben ndetse na Bruce Melody. Ese koko nibo bonyine cyangwa hari n'abandi babagaragiye bazaba baperforminga? Ni byinshi cyane byagiye bihwihwiswa, ariko reka tugende tucambwa gake gake. Kora subscribe rero nanone kugira ngo tuzamuke twihuta maze tubakubita cyitwa amakuru. Ku ruhande rwa The Ben ngira ngo murabizi yuko muri ruhande rwa music afite mundi muvandimwe nawe w'ikirangirire. Amakuru ahari aka kanya turi kuvugana, The Ben yabonye kuntu yatanze space, yatanze stage ku muntu witwa Yamano ikamuhindurira ubuzima. Of course nta n'umuntu n'umwe utabivuga cyangwa se nta n'utabyemera nta n'utabibona. Yamuhinduriye ubuzima ku kigero kigaragarira buri wese. Uyu mwaka why not atabari umuvandimwe we? Byamaze kumenyekana yuko rwose mushobora kwitega kubona umuvandimwe wa The Ben. Amazina ye ubundi yitwa Elia Rukundo, uyu nguyu amazina ye bwite, ariko akaba avindimwe n'uwitwa Mugisha Benjamin. Amazina y'ubuhanzi rero uyu Elia Rukundo yitwa Green P. Ni umuhanzi w'umuraperi uzwi nk'umwe mu baraperi beza mu Rwanda. Green P azwi ku njyana y'umuziki we ya gangster, rap ndetse na crunk. Uyu mugabo witwa Green P nawe ni umwe mu baraperi bakomeye, akaba avindimwe n'uwitwa Mugisha Benjamin ariwe The Ben. Mu ndirimbo mwamenyeho uyu witwa Green P zagiye zibashyushya mu mujyi ndetse no hirya no hino. Uyu mugabo yakoze indirimbo harimo nk'iyitwa Kandagira Abanzi, indirimbo yabaye nziza ikarya hit. Yakoze indirimbo yitwa Inkuta, yakoze yitwa Muri Nge, akora indirimbo yitwa Bingana Iki ahagana mu mwaka wa 2013 bishyira 2014.
ari kumwe n'uwitwa Bruce Melody, nayo ni indirimbo yabaye nziza of course. Akora kandi indirimbo zirimo yitwa Revolution ari kumwe n'abandi bahanzi b'abaraperi barimo witwa Parkinson, witwa Pifla, witwa Riderman Redezo, witwa Oda Pasi, witwa J Paul, witwa Mashumampa n'abandi bagiye batandukanye. N'indirimbo nayo yabaye nziza cyane Revolution, ngira ngo abakurikiye umuziki wo hambere mwagiye muyumva ndetse mwagiye muyenjoyinga, yarabaryoheye pe. Ahangaho ndishura kabisa ko yabaryoheye. n'indirimbo yanyuze abantu benshi. Yakoze yitwa Mumaniga, wo kunda rap witege yuko ushobora kubona hariya kitwa umuraperi, ariko witwa Bulldog sinyaka yuko we yahaba kubera ko yagiranye akabazo n'uwitwa Mugisha Benjamin bitewe n'indirimbo bari bakoranye, niyemera ko ayisohora. Mugenzi we akaba ari na mukuru we The Ben, mumuzi mu njyana za R&B, muri pop ndetse no muri tradition. Akora buriya na gakondo, ngira ngo murabizi indirimbo za The Ben umujyo zigiyemo, mvuze kari gakondo sinaba nibeshye. Uyu The Ben kandi yakoze indirimbo zirimo nk'iyitwa Maso ku Maso, yakoze izitwa Lahira ari kumwe n'uwitwa Riza Kamikazi mu bihe bye byo gutangira, yakoze irimo Roho Yanjye, yakoze yitwa Habib, yakoze yitwa I'm in Love, yakoze yitwa Fine Girl, yakoze kandi indirimbo zirimo Nduwe Kigali kumwe na Meddy ndetse na mugenzi we aka Kavuyo ndetse n'izindi zigiye zitandukanye. Izi ndirimbo zose muzaba muzibona hariya. Sibyo gusa, reka tuvuge no kuri side ya Bruce Melody. Uyu munsi uwo bita The Ben yabaye ashimira uwo bita Bruce Melody kuba yaremeye ubutumire bwe akemera kuza kurimba mu gitaramo cye. By'umwihariko yamushimiye rwose, aravuga ati reka mushimirire kuri televiziyo y'igihugu, mushimire rwose Bruce Melody we na timu ye bemeye ubutumire bakemera kuza guperforminga mu gitaramo cyanjye, kandi rwose arabishimira byimazeyo. Bruce nawe rero akaba ari umwe mu za performing afasha The Ben. Nakubwiye mu bantu bashobora gufasha The Ben cyangwa se we yakwizanira ko harimo witwa Elia Rukundo ari we Green P murumuna we, hari kandi witwa Binovio kubera ko yasabye stage igihe bakoraga press conference, kandi The Ben arayimwemerera. Yemeye kandi ko azazana witwa Gisa Kinganzo, yemera kuzana kandi n'abandi batandukanye. Bruce Melody nawe rero bivugwe ko ashobora kuba yazana barimo Rio Rodi, bakoranye indirimbo kuba nisimbiye kugira ngo namutwikira mukorera akantu keza cyane, yuko benshi cyane bagiye babisabira Rio Rodi, bakamusabira yuko rwose Bruce yazamuzana kuri stage tukamubona hariya muri BK Arena mu gitaramo The New Glove. Byinshi kuri ibi ngibi turacyari kugenda tubona gake gake kubera yuko yahiye, kugira ngo tubasavinga ibyo mukwiriye kwa mubona. Ukore subscribe, ibintu bigiye kuba bombastic mu gihe gitoya, muraza kwa mubibona impinduka muri Afro10 TV. Ciao ciao.